grenade nta narinzi bahita banyambura imyenda nari mfite nasigaranye ijipo ariko iyo jipo kubera byatubagaho namaze kumenya kugondeka nayo nazigerekeranije ubwo naryamye nubitse inda nifata mu maso baratema bafata inturusu bazinta hejuru muri iryo shyamba ndangije numva umutima urambwiye ngo batera amaraso ariko burya Imana na shitani biba bihanganye ubwo ndumva uwanyoshyaga gutera amaraso ari shitani numvise undi umbwira ngo sigaho nuyabatera baracocacoca noneho ingingo zose naheze meze kwa kundi barantema abantu aho hari kuwa mbere nka saa yine ku itariki 11 ariko noye gukomeza guhera aha hantu kuko numva gondi butakire ari bukate umwogo kuko ari wari wasigayeho ubwo ijoro ryo kuwa gatatu uko nakama Wundi iwacu kwivuko ni hano hakurya hari kigarama hari kigarama noneho genocide njya gutangira hari abantu bigeze kuza mu rugo baza gusaka ngo musaza wanjye yandikirana na Rwigema kandi ntabwo twari tumuzi icyo gihe haje umugabo witwa Yohana n'uwitwa Feresiani ariko nta ibyo batekerezaga ntabyo bahabonye cyari ukwiyenza gusa nyuma y'ubwo ku itariki ya 7 Habyarimana amaze gupfa ku itariki 8 hariya ikigarama baje kwica umugabo bitaga Muhutu yari umututsi noneho abantu baza gutabaza bagira ngo barabatabara ariko ahubwo twe twabonaga abayobozi bagenda tukagira ngo wenda bagiye gutabaza kujya bahagarike ariko ntabwo ariko byari bimeze ahubwo baje guhamagara burugumestiri Mugiraneza icyo gihe hariya ku mashuri y'iwacu hari impunzi nyinshi ari izavuye Gasetsa ari izavuye Rurenge ari izavuye Kansana zose zari mu mashuri hari huzuye bajyaga bavuga ngo musya ntabwo igiterwa noneho ubwo munsi ku itariki 8 ku 9 ku 10 bose niho bari amashuri yari yuzuye ubwo ku itariki 10 nibwo burugumestiri Mugiraneza Emmanuel yahaje azavuga ati murajya hehe nimugume hamwe ariko aribwo aje gutanga itegeko ryo kwica kuko icyo gihe abahutu n'abatutsi bari bishyize hamwe bakoze uburinzi hamwe bakaharara bose noneho iryo joro ry'itariki 10 niho umwe aca hagenda undi aca hagenda abatutsi bagiye kubona babona basigaye bonyine niho bavuze ati rero turabona batwipakuriraho kwicwa n'umuhoro mubisi nimuze tujye muri ekonomi hari hakurya twicwe n'amasasu benshi baraye bagenda ariko twe kubera gukurana n'abana muri iryo joro ntibyashobotse twaraye aho mu mashyamba mu gitondo cya kare
hamanutse kabare hazamuka za rurenge za gasetsa bose kuko bari bazi ko hari impunzi nyinshi baje kwahurira ariko benshi kuko bari bagiye muri iryo joro gakeye batema abari bagiye basigara inyuma nge rero ahantu twari turi ku gasozi twihishe nari na muka data wacu Maria yari nabuzukuru be twari na data wacu Karisti hari Yosefa twari benshi noneho ngewe buri wese yajyaga mu gihuru ukwe undi ukwe ngo abana batabafatisha ariko ntabwo ariko byagenze abana baje kurira bati nyotira twishe inzarira twishe jya kuduha ibyo kurya ibyo kunywa nazamutse mvuga ngo reka ngere hano haruguru ku baturanyi bacu nta kintu twapfaga wenda bampera n'abana amazi yo kunywa ariko ntabwo ariko byagenze namaze kuhagera haje umukobwa umwe arambwa ngo uje gukora iki hano hoshi hoshi genda tuvire mu rugo haza undi nawe akigeraho yahise asubira inyuma yiruka ndavuga uko uwo yanyirukanye navuze ntaho twaraye mu ishyamba nta wari watubonye none ubu murambonye ndagenda se ndarenga hehe n'ubundi bari bagiye guhiga umugabo witwa Kambanda ubwo wa mukobwa yarambonye asubira inyuma yiruka ahita azana musaza twahirwa na nkiranya ubwo baje bambaza ngo anonsi yatageze hano uti twihisha ariko aho bigeze kubera abana bashonje nibo bankuyo nyine nta kundi bati vuba tugende baranshoreye bagenda bankubita impiri zo kubitsi bavuga uwitwa twahirwa aravuga ati doranonsi yabonetse ntabwo rero bicaga umuntu kubera ari kudusozi gutya abaha hakuno babwiraga nk'uwahari hakurya ati dore runaka yabonetse ariko banshoreye numva baravuze ngo haje umwe yiruka ngo wa mukecuru Maria ngo amaze gupfa ngo Yosefa ngo amaze gupfa ngo Karisito njye singiye kubabeshya bicaga umuntu amaze gupfa kare bicaga umubiri ntabwo bicaga roho yabaga yagiye kare ubwo nibwo twahirwa bagiye kunyica arangije aravuga ngo nonse yatabonetse ndangije ntako se mwambabariye ubu ngubu koko muraduhura iki arangije avuga ngo vuba ngo hasi mukureho umwanda numbaza ijambo ryavuye narababwiye nti n'Imana yabampaye ndapfa n'ibitabampaye ariko ntacyo mba arangije aransubiza ngo Imana y'abatutsi yarapfuye ngo n'imihari noneho nize kudukure mu maboko ubwo naryamye n'ubitsinda ariko mbere yo kwica umuntu babanzaga kukwambura imyenda wambaye barambwiye ngo tuzi ko mwitwaza za grenade grenade ntayo narinze bahita banyambura imyenda nari mfite nasigaranye ijipo ariko iyo jipo kubera ibi byatubagaho namaze kumenya kugondeka nawe nazigerekeranije ubwo naryamye n'ubitsinda nifata mu maso baratema bafata inturusu bazinta hejuru muri iryo shyamba ndangije numva umutima urambwiye ngo batera amaraso ariko burya Imana na shitani biba bihanganye ubwo ndumva uwanyoshyaga gutera amaraso ari shitani numvise undi mbwa ngo sigaho nuyabatera baracocacoca noneho ingingo zose naheze meze kwa kundi barantema abantu aho hari kuwa mbere nka saa yine ku itariki 11 ubwo narahabaye abantu bajyaga kwica ariko bakagaruka gusurasura imirambo bishe uhageze agahamagara nonsiyata bati pu yapfuye kera byageze mu ijoro kuko numvaga mu mutwe hagitekereza hari n'umufatango wanyicaga navuze ngo reka neguke wenda nakuruza n'ikibuno nkahava nagize ngo ndeguka umutwe ugw'imbere ndavuga nturacya byarangiye ndaharara buracya kuwa kabiri nibuka umugabo witwa Karangwa baraje barampamagara nonsiyata reka da birirwa basurasura nanone rirarenga ubwo ni kuwa kabiri buracya kuwa gatatu nanone barahazindukira noneho narahiriwe byangeze mu ijoro kuko numvaga jyewe urupfu narwo rwanyanze noneho ndavuga nti Mana mbabarira umpamagare niba ubona bidashoboka mu buryo kinakuruza ikibuno umutwe ugacika ariko noye gukomeza guhera aha hantu kuko numva ngo ndi butakire
aribukate umuhogo kuko ari wari wasigayeho. Ubwo ijoro ryo kuwa gatatu uko nakamaze kuvugana Imana mbabarira umpamagare cyangwa mu buryo kinahaguruka nkava hano naregutse ndicara numva birakunze kuko umunsi wa mbere byari ibinyama byoroshye ubwo kuri uwo munsi amaraso yari yaranshizemo inyama zarakobaraye naregutse ndicara numva birakunze ubwo natangiye gukuruza ikibuno nigira imbere gato ku giti cy'inturusu igitangaza cya mbere cyambayeho narwanye n'igiti cy'inturusu ndakivuna kiracika kuba harapfuye ukavuna igiti cy'inturusu kigacika numvise ari igitangaza gikomeye kuri jye cya giti naragifashe nkajya neguka ntatera intambwe nagera aho nkagwa aho ngaho kuva kuri rwa rugo aho bantemeye byambere ikibazo kuko sinari impamenyere nahageraga nkabona ngeze mu irembo ryabo nkasubira inyuma gato gutyo ku nshuro ya gatatu nongeye guhamagara Imana nti Imana mbari unyereke inzira iri bunkure hano hantu nagize ntyambona nciye ku irembo mbona inzira kera twajyaga ducamo tujya kwiga ndamanuka kuko hari ku gasozi ubwo nafashe muri za jipo nambaye mfata imwe nyifubika mu bitugu hepfo hasigaye indi ndagiye hamwe nakuruzaga ikibuno ahandi nkeguka nkatera urutambwe rumwe kandi aho ndi nkumva ndasinziriye aho nabaga ndi hose numvaga nsinziriye ariko bwagiye gucya mu gitondo ngeze hano ariko mu bitangaza Imana yankoreye kugeza kuri uyu munsi ntawahankuye kandi nanjye nabirebaga sinumva ukuntu nahavuye kenshi iyo nicaye nkunda guhora mpareba kugira ngo ndebe nibaze uburyo ki naba narageze hano naraje ngeze hano kwa Mukankuranga Dorosera bari abantu b'inshuti njya kubabwira ibyabaye iwacu nsanga harakinze ndavuga nti buriya nuko ntahamagara nta jwi nari mfite ryo kuvugisha umuntu ngo yumve nageze aha mu gitondo manuka hariya hepfo kuri shiririje mpageze ngenda mbona umukobwa uri ku muryango ngenda musanga ngo nde kuya mutuzi two gukaraba mu ntoki kuko ibiraso byabyaranyumiye uko bakantemye umukobwa nkubise amaso ariruka ati noneho dutewe n'umusazi w'umugore ubwo hagiye hasohotse umugabo witwa Uswaridi n'umushoferi abirwamagana ubwo nta yari yavuye i Remera baje bahunze Uswari daraza buhoro aranyegera ambaza ibyambayeho ndabimubwira arambwira ati niko ati uyu niwe murimo kuvuga ngo ni umusazi hano hari ubuhungiro mufiteho murabona mufite amahoro ubwo nabonye akamatera ntaryamaho umve kuva mu misozi ukagera aha ariko kujya hari aho bavura ngo bamvure birananira nirirwa aho ndyamye byageze nimugoroba nka saa kumi n'imwe mbona umugore wa Zenoki yari mu muryango ndamurimbuze arakoze naramurembuje aranyegera anyegereye ndamwongorera sinavugaga ngo umuntu yumve ndavuga nti njyana hariya kumvuza yasubiye inyuma yiruka njyewe ku bwanjye ntabwo uko nari mbibonye ntabwo ariko byari bimeze navuze nti buriya agiye kumpururiza n'ubundi bankuru nsanzwe napfuye ntacyo maze ariko mu by'ukuri we yaragiye guhamagara abamufasha kugira ngo banterure naje kugarura ubwenge nyuma kugira ngo ndebe natekereje ngagiye kumururiza ariko we ni mugufi ndi muremure ntiyari bushobore kunterura yarirutse ahamagara umudamu uraho witwa Uwimana na mama we nibwo namenye kuba mu bitaro baraza baramfatanya baraterura banjyana ariya kwa muganga kugira ngo bandode muganga anonika agimbura ambonye arababara agahinda karamwica
aravuga ati ni mwe mumushubije aho inyuma hari umuntu yadodaga atari ko ndaje ndamudoda niyo haba satanu z'ijoro ati nabujene ndamudoda sinenze ko bujene hari nari nzemva muri ibi bitaro ntaramuntu ariko iryo jambo nararyumvise noneho ubwo yarangije uwo baramfatanya kagimbura aramfata arandoda noneho kujya abandode kuko bya binyama byari byarumye agafata icyuma agakata ntakinya akambwa ngo wihangane kandi wizere kuzakira ati kuko ati nabashiki banje nuko babishe muri 73 niko babamaze atari kugira icyizere cy'uko uzakira n'uyu munsi yo mbyibutse ntekereza akagimbura ijambo yambwiye nkababara ubwo baje kundoda bukeye bwaho kagimbura sinongeye kumubona nawe baramwishe yabaramwishe muri iryo joro nari ryasimbize ubwo nabaye muri ibi bitaro imana ni umukozi w'umuhanga kwera ku itariki 8 ukabaho utarya utanywa bikageza ku itariki 11 bakagutema ukagera ku itariki 25 nibwo inkotanyi zatugezeho hano inyo zitakara naranahengamye ariko tubaho kubera imana ubwo twabaye muri ibi bitaro ibyakorerwaga muri ibi bitaro byo byari birengeje ukwemera birirwaga batwara abantu nibuka baza gutwara umugabo bita Jimbiri aho yari yihishe muri tuwarete aho hafi hari intera hamwe yari yakomeretse bitaga turatsinze noneho baza bashakisha aho bashakishaga twebwe aho hari Jimbiri ngo bari bavuye hirya bahigana babujeni n'abandi birangira turatsinze niwe werekanye ko yagiye kwihisha muri wese bamukuyemo bamukurura baramujyanye baramwica ubwo hari umugabo Karangwa yaratuye hano hepfo bari bamutemaguye nubwo bamuzanye mu bitaro ntibanyuzwe nabwo baragarutse baramujyana baramwica hari umugabo Kazimiri ndumva yaratwaraga nari imodoka yo muri Wasake yari yacitse ku icumu ryo muri komine bamurashe Kazimiri ipantaro yari yaramucikiye guhera hano kugeza hano hejuru Kazimiri baraje baramujyana baramwica ku buryo bamutwangiye nko nk'inshuro 2 ku ya gatatu nibwo bamwishe sinzi umuntu wamwaje ati wowe ugarutse ute ubacitse ute aravuga ati ntwaro yanjye mpagazeho ni ishapure yanjye nta kindi ariko ku nshuro ya kangahe baramujyanye haje umugabo hano w'umusamvu bugingo ndabyibuka mwicarira umuhanda muganiriza mubwira ko nta kibazo gihari ariko Kazimiri baramujyanye baramwica Mukanguranga Dorosera ari we nyina uwo mubyeyi w'Imana mvuga uko bamfashe bajya kundoda barangiye barabajyana kuko ikintu bakoreshaga uwabaga hihishe wese yashakaga umuntu yihishe iruhande avuga karwaje kandi ari ukujya ngo abone aho yikinga kingana we ubwo bamaze kundoda bampaye umukobwa muto wo bita Umuhoza Farinda b'Ikigali uzwi ku kazina kahindire abandi nabwo bashakaga bikinga twebwe none twa mu ruhande rugana hano haruguru ngiye kumva numva o Farinda aravuze ngai we ngo dore mama na w'Imana baramujyanye barabajyanye ako kanya yagiye gukura ijambo mu kanwa sinzi intera hamwe yahise isa na iramubwa ngo nawe vayo none hanga ngo urwaje turamuzi nawe turakuzi ngo none havayo baramushorera nawe baramujyana ubwo bose twaherukaniye aho ngaho ubwo hari intera hamwe mbi yitwaga Jean Pierre ntabwo yari we wenyine barazaga bakajya kwica ariko hari aho bavuze ngo bagiye kurwana n'inyenzi inkotanyi ngo bagiye kuzitegera mu Rutagara hari ikabarondo bangezeyo bararwanye uwo Jean Pierre yaraje ijambo nibuka yavuze burya kuvugira hejuru y'umuntu wapfuye atarapfa ntabwo ari byiza byose nubwo nari narapfuye ariko narabyumvaga yavuze ngo inyenzi zije ntabwo ari za zindi ngo noneho izije zije zakumuriro ngo twagiye twuzuye bisi 2 ngo hagarutse gena ndagije gusa ntabwo ndagije munsi sinari nzu wariwe ubwo ngubwo bwarakeye basubira ngo ariko imitego tuhasize ntabwo bari buyirenge bwarakeye baravuga ngo inkotanyi ziraje zigeze aho hafi ariko ntarageraho baje bahunze abikayonza baje bahunga inkotanyi harimo umugabo witwaga Butare
bitarashobwe ko yari umutayeri simbizi nabonaga afite ibintu byinshi yari afite umugore w'umututsi kazi ari na muramu we none araza n'ibiwahana i Remera simbizi yashakaga ngo kuba ariho abasiga bageze i Remera imodoka iturutse inyuma yaje kugonga akana ke kari gafite ngengo nk'imyaka ine bakomereza aho baza mu bitaro ubu rero Jean Pierre niho yabazaga uwo butarate se butare uko ubona izo nyenzi ziraza zikuraho urabona bimeze gute butara aravuga ati simbizi ndumva nabo baza bakuraho ubwo ni oya ibyo byavuzwe na Karibwende Jean Pierre ubwo baravuze nyuma haje uwo mugabo Karibwende akaza akareba abantu bakomeretse hano mu bitaro ariko bari bamaze gutwara Rubayiza Michel bamaze kumujyana Karibwende ararakara aravuga ngo imbwa z'abahutu zamaze abatutsi kujya bagabana ibyabo nabo bazabyicaniraho byarangiye Jean Pierre Karibwende kuva munsi yanze kujya avura intera hamwe zakomeretse araza akavuga ati hano ndavura yumvure nuriye n'ahandi nuka akareba abatemaguwe n'intera hamwe ariko usibye Karibwende wenyine nabonye icyo gihe nta wundi muganga hano nigeze mbona yita ku murwayi n'umwe hari naho haje umuntu yakomeretse bamutemaguye pe ngiye kubona mbona umuganga aje yirukankana serumu z'amaraso serumu za glikoze gukingira tetanusi ariko wa mugabo bwarake yarapfa ndavuga nese ko ntavurwa nk'abarije nsigaye Imana ishimwe ubwo icyo nk'icyo nacyo rakose nuko ubwo tubaho Karibwende bwarakeye nibwo yabajije uwo butare niba baza babakuraho cyangwa se babagira ngo abagaragu babo ubwo yavuze ngo ndumva ngo baraza bakuraho Karibwende aravuga ati reka nyaruke njye iwanjye njye kureba uko bimeze iwabo nangwa hari ikinzovu simbizi yaragiye ntabwo nongeye kumubona Karibwende rero akamaro yaramfite yanyogerezaga igisebe nta kindi kagimbura yari anse igitunini twabaga itirimu n'uyu munsi bagitirimu ndazikunda ubwo nabaye aho ngaho cya gisebe kirongera kiracika harabora inyo ziratakara kandi hari umugabo witwa Kayibanda era umuhungu nabonaga muto muto akora hari no kuri aspeke kuko amaze imyaka myinshi nibwo umugabo witwa Karori Gihimbi uko bari baramutemaguye hano inyo zitakara nibuka Kayibanda afata agapamba gakoza muri peteroli akaba ari we ujya kumuhanaguriza onyo icyo gihe nta baganga hano niyo bari bahari niyo batari bahari simbizi nyuma bavuze ngo inkotanyi zigeze hafi nibwo nabonye umuganga niba yaritwaga de wari akuriye ibi bitaro simbizi yaje ubona yabuze amahoro avuga ati ese none amasasu yabamanukiraho abwira abantu ko bashaka kuryama nko munsi y'ibitanda aho kubona nawe yabuze amahoro ntabwo ari mu ruhare rw'abicanyi icyo gihe aho twari turi banazaga izo ntera hamwe zigatwara abakobwa nsubiye inyuma gato kuri uwo mugabo butari uwo Jean Pierre yaramaje ati ni umugore wawe undi ati ni umugore wanjye ati wamumpaye se yari na murumuna nguyu ni muramu wawe undi nguyu ngo wamumpaye se utararamuhakanira yamaze kumuhakanira ikintu bakoze uwo mugore yarahetse akana k'agahinja ka kana bagatereye wa mugabo na wa wundi w'imodoka yagonze ari umugore baramujyanye ari n'uwo muramu we bose bajyanye baraye babataniraho hariya bavuze induru nibuka uwatakaga ngo ye mama Maria wamshyari iki mbese hari ibintu bibi cyane nubwo ntarehaga ariko bararaga bataka bavuze induru babataniraho simbisi byari hariya byari ibintu bibi cyane bwarakeye butara arabyuka mu cyakare afata wa mugore n'abana arazinduka sinzi aho yabajyanye bwarakeye yaraje uwo Jean Pierre aravuga ngo nimbwa mbese ngo yabajyanye hehe afite ubuhungiro ariko ageze aho abantu baravuga ngo nta muhutu urimo kuvurwa ngo harimo haravurwa abatutsi icyo gihe Karibwende arimo kutwogereza ibisebe uwo Jean Pierre yavuze ngo wongeye kuvura umututsi baramwica n'ibitaro babitwike nabyo ni ibyabo icyo gihe
inkotanyi z'amarere zari hafi nagiye kubona ubwo abo bose bo bagiye bica bagiye batwara ruo karango bamujyanye ndi ari Dorose bamujyanye ndi ari Kazimiri bamujyanye ndi barishimbiri ubwo nabaho nari ndi gusa ariko urumva ibitaro byose bo bajyanaga sinzi uko byari bimeze ubwo rero nibwo bwakeye baravuga ngo inkotanyi ziraje bariruka mva sinabyukaga ko kumva ntabwo nanzi ko nabo bahunga ariko Imana yarabikoze inkotanyi ziraza zirabirukana hari umwana witwa Pacifique ndaruhutse nawe yari hariya nawe baramurashe wo kwa mama Kabiriti bamuteye grenade ari hamwe na se isahita apfa umwana avamo ariruka barangije yirutse baravuga ngo dore inzoka ntizipfa bamwirukaho baramufata cyasanga aravuga ngo ntibongeye gupfusha isasu ubusa bamwicisha impiri bari bamuhondaguye umubiri wose umwana n'ubundi arapfa ariko arongera arazuka uwo mwana nayo yari aha mu bitaro ariko nta n'ubwo amenyaga isura ye yariraburaga kandi n'umwana w'inzobe w'icyakaka ariko kubera Imana nawe ariho ubwo rero inkotanyi zaje kuhagera zatugeze kuri 25 baraza badutwara igahini batujyanye kuri 27 twageze igahini batwitaho baratuvura nibo bavuraga kugeza kuri uyu munsi kuba tugihagaze n'Imana n'inkotanyi inkotanyi zakoreshejwe n'Imana ariko tugira n'ubuyobozi bwiza twagiye duhura n'ibigeragezo byinshi n'imitego mu by'ukuri nyuma ya jenoside naje gukora ibyaha byinshi ahubwo nibaza uko nzabaho nibaza n'icyatumye nsigara abandi bakansiga ariko Imana yaje kuhagaragara igaragaza abantu bafite umuco batubaye hafi baratuvuye baratuvuza batwitaho buri wese ndibaza ko buri wese afite ukuntu yabavuga ibigwi kugeza no kuri uyu munsi nta muntu aruzi ko yakongera gusangira n'umuntu ngo bavugane ariko bo baraje batubanisha n'abatwiciye ubundi giye mu by'ukuri nahoraga mu byaha mvuga ngo ese cyane runaka nzakirira mu maso cyane runaka tuzarebana ariko byarashobotse Imana giye ukuntu yaje kungenza urupfu rwamaze kunyanga nyuma y'ubwo kenshi nahoraga mu bitaro ubuzima bwanjye bwa buri munsi nabanje kubaho ikabare gato ariko nkahora hano noneho nibwo aho nari ndi na umuntu ankwe niho naje kubaza umuvandimwe nti aho hafi nta hantu hari nzi ko n'ubundi nibera ku bitaro bajyaga bambwa ngo bazampayemo shambure kugeza kuri uyu munsi hari n'abantu tujya duhura bakavuga ngo ariko ngo iyo tukubonye ngo twibuke undi muntu mwavukanaga ese ni inde hari umuntu twahurika barondara bingira nti cyangwa ni je batoya undi yarapfuye twasize yapfuye nyamara wasanga arije akajya kunyamba ubundi gye sinajyaga nshaka umuntu umenya kubana ntemye kuko vyana ari mfite ukuntu byari byinshi umuntu yabaga mbonye yambaza ati aho wabaye ute simwe mwantemye se yavuga ati se nige ne atari unge niba atari wowe nibene wanyu ariko ubu ngubu ntibikintera isoni niyo naba niteze igitambaro n'abundi ni ikintu nitwararikaga kugeza kuri uyu munsi ndaho ndashima Imana ndashima ingabo z'u Rwanda ndashima perezida wacu kuko nta muntu waruzi ko umuntu yakongera guhagarara ngagira ijambo naruzi ko yahagarara ngo umuhutu asangire n'umututsi nta waruzi ko yahagarara ngo abone umuntu umwitaho umuba hafi ariko kubera leta nziza